icyumweru cyiza wa Kristo bavandimwe ni icyumweru cya gatanu cyo mu gihe cy'igisibo. Icyumweru cya gatanu cyo mu gihe cy'igisibo ni icyumweru kidasanzwe kuko ni icyumweru kiri hagati y'icyumweru cy'ibyishimo n'ukuri icyumweru cya kane cy'igisibo n'icyumweru cy'urupfu n'izukajya nyagasani mvuga ngo icyumweru kituganisha mu kababaro. Muri cya gatanu iyo kivuyeho kwinjira mu cyumweru gitagatifu aho tusangira na Kristo inzira y'umubabaro igana ku izuka rye. Kuva kidasanzwe rero byumvikanira cyane cyane no ku masomo tugiye kuzirikana aho nyagasani agumya kutwumvisha ko isaha ye yageze, igihe cyageze, isaha ye yageze. Ibya mbere ni mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya 31 31:34, ibya kabiri ni mu gitabo cy'Abahebureyi 5:7-9, naho Ivanjili ya Yohani 12:23. Muri aya masomo yari kigarukamo cyane ni ijambo isaha. Padiri nako Musenyeri Arigisi Kagame yatweretse ko hari uburyo biri gukoresha isaha. Hari isaha iyo kubara nyine isanzwe, hakaba n'isaha yitaga amagingo, isaha y'amagingo. Amagingo harimo ijambo ubugingo, muvuga ngo ni igihe kirimo ubugingo gishobora kuba ubugingo bwo gukiza cyangwa kikaba ari ubugingo bwo guhitana biganisha ku rupfu. Niba utashoboye kumenya igihe Imana yagutembereye, Imana yaje kugusurira kugira ngo ushobore gukwinjiza nyine muri ibyo byifuzo cyangwa muri ubwo buzima bukomeye cyane bw'ubugingo bw'iteka. Umuhanuzi rero Yeremiya aratangira atubwira ati igihe kiregereje, insaha iregereje, ngo n'Uhoraho yabivuze maze nzajyana isezerano rishya n'umuryango wa Isirayeli. Isezerano rishya mvuga ngo igihe amagingo yo gukira ahuye na gihe cy'isezerano rishya. Ijambo isezerano rishya dukoresha muri Bibiliya rikomoka nyine guhanga ku muhanuzi nyine Yeremiya, ni gukoresha bwa mbere ko Imana izajyana isezerano rishya n'umuryango wayo. Iryo sezerano ngo rikazaba ritashingiye ku mategeko yo ku mabuye, ahubwo rizaba ryanditswe mu mitima, rikaba ari isezerano Imana izajyana n'umuryango wayo ku buryo bwa roho ariko butari ku buryo bw'umubiri cyangwa se ku buryo bw'amategeko. Iryo sezerano rero ryageze ubwo Yezu bwavuga ati isaha irageze, ngo amagingo yanjye arageze. Turabyibuka mu bukwe bw'Ikana mu Galileya, Yezu yabaye nk'ujya impaka na mama we Mariya amubwira ati uha mugore we ibintu arabishaka mwiki ko amagingo yanjye ataragera. Hano aratubwiye ngo amagingo yanjye arageze, isaha yanjye irageze. Kuvuga ngo igihe cyo gucungura isi cyageze, igihe cyo gucungura isi kigomba kujyana n'igihe nyine ngiye kuyivamo, kigomba kujyana n'igihe cy'imibabaro yanjye. Nyagasani Yezu nubitubwira ngo byatangiye bite rero. Hari mu minsi mikuru ya Pasika. Bambibutse nyine ko mu banditsi b'amavanjiri Yohani mutagatifu n'abavangizi tuzirikana nyine muri kino gihe, we atubwira ko Yezu yagiye i Yerusalemu gatatu kose mu minsi mikuru ya Pasika aho atangiriye ubutumwa bwe. Abandi banditsi b'amavanjiri batubwira ko yagiyeho rimwe risa ari nabwo nyina yagiye gucirwa urubanza. Ikigaragara cyo wavuga uti Yohani niwe uvuga ukuri kubera ko Yezu yigishije igihe cy'imyaka itatu, inkuru nziza kandi buri mwaka nk'abandi Bayahudi bo cyane cyane ko yari n'umwigisha yagomba kujya nyine i Yerusalemu kwamaze iyo nkuru nziza. Iki gihe ariko noneho amagingo nyine arageze. Cyagiye Bikira Mariya amubwira ati nta divayi bagifite, Yezu ati gihindi kiragera, none igihe kirageze kugira ngo byose birangire. Icyerekana ko amagingo ageze rero cyangwa imbarutse yo magingo nuko abanyamahanga Abagereki baje i Yerusalemu nabo ngo baje gusenga. Abagereki bari baje i Yerusalemu
bamwe bitwa bita abarwanashyaka cyangwa se abanyeshyaka le prozelite cyari icyiciro cy'abanyamahanga bahisemo kumva no gukurikira no gukunda iyobokamana rya kiyahudi ariko hari imigenzo imwe n'imwe batari bemera nk'iyo kujyanya n'indi bakitwa rero ko ari abubahamana ko bakunda abayahudi bagashobora kuza mu ngoro y'Yeruzalemu ariko araho badashobora kugera kubera ko bari bataraba nyine abayahudi ku buryo bwuzuye aho ngaho rero batashobora kugera niho mbere yuko binjira aho ngaho niho bahuriye na Filipo Filipo uyu ngo nyine wari umwigishwa nyagasani Yezu baramubwira bati turashaka kubona nyagasani bakamumeza cyane nyakubahwa turashaka kubona Yezu turashaka kubona Yezu na magambo meza cyane turashaka kubona Yezu ubundi abantu bazaga mu Yerusalemu mu ngoro y'Imana bumva ko bagiye gusenga bakugiza amategeko ya Musa bakugiza amategeko y'abakurambere mbese bakinjira muri iyo kintu cyo kubonana n'Imana noneho bano baje bavuga ati turashaka kubona nyagasani Yezu Yezu yarumva ko amagingo ye yageze mutikuki kubera ko abanyamahanga ntabwo bagikeneye kugendera ku mategeko ya Musa ahubwo hari isezerano rishya iri kuvuka iranyura umuhanuzi Yeremiya atubwiraga iryo sezerano rishya iri kuvuka ntabwo rizari gishingiye ku mategeko no ku bindi ahubwo rizashingira kuri nyagasani Yezu Kristu iyobokamana rishya rigiye kuvuka bizaba rishamikiye ku muntu bidashamikiye ku mategeko cyangwa se ku byanditswe gusa ahubwo bishamikiye kuri Kristu ayo magingo yarageze igihe cy'ibitambo bishya kirageze ni ukuvuga ati iyi ngoro y'Yerusalemu igiye gusenywa ibitambo byose bigiye gusibangana hasigara igitambo cy'isezerano rishya aricyo cy'umubiri wanjye n'amaraso yanjye niyemeje gutangira isi ngaya magingo ageze igitangaje rero ngo bagiye nyine bareba Filipo Filipo nawe ajya kureba Andrea bombi bakomokaga mu majyaruguru ahegereye nyine igice cy'abanyamahanga bavuga rero ikigereki ariko n'amazina yabo bwawe ni ikigereki Filipo na magambo abiri ari hamwe hari philos bivuga gukunda hakaba rero nyine n'agace kavuga amafarasi Filipo ngo ni umukunzi w'amafarasi umukunzi w'amafarasi ayo magambo yombi rwose afite ukuntu ahura iposi na filos umukunzi w'amafarasi Andrea bikavuga umugabo ariko byose nyine mu kigereki mu kuvuga ngo abo ngabo nibo bagira icyo bashobora kwisangaho uretse kwa bakomoka mu gace kabegereye bakavuga n'ururimi rwabo ariko noneho bashobora no kubayobora bashobora no kubumvisha igitekerezo cyabo ariko hari ikindi gikomeye cyane bitwereka kuki Filipo ubwe atangiye gutya gushaka nyagasani ngo bijye ati ngo uyu nyagasani Yezu agaca kurangereye ni ikibazo tugomba natwe kwibaza mbese muri uyu munsi umuntu akorera tuwe mu Kristo nyereka Yezu Kristo umaze imyaka mu Kristo umaze imyaka burimo umaze imyaka arabatijwe uhaga amasakramentu wendi uri makorari wendi uri umuryango remezo urayobora wendi uri mu bihaye Imana uri umusaseridoti cyangwa uri iki umuntu akubajije ngo nyereka Kristo wamusubiza iki kuko umuntu ukubaza agiye kubaza nyine uwahuye na Kristo ngiba ngo bagiye kubaza Filipo ko bari bazi ko yahuye na Kristo bazi ko abana nyagasani Yezu twereke Kristo twereke Yezu Kristo hari ashobora kubwira ati twereke Yezu Kristo akavuga ati yewe mujye kubaza padiri wacu mujye kubaza pasiteri wacu mujye kubaza bihaye Imana bariya na bariya mujye kubaza umuyobozi wacu naye wenda wamugeraho ati twereke Yezu mbere yo gusubiza ukavuga uti ntagombye kuba njyewe ndi ishusho ya Yezu ntagombye kuba ni nk'ikirahuri kuba kundi umbona ukambonamo Yezu Kristo noneho niba ntarashobora kugeraho hari ndi byifashishe abandi bantu kandi uvuge nti
Yezu Kristo umuntu wamutwereka ni nka mutagatifu Francisco wasize uko yamukurikiye guhera hasi kugera hejuru. Yezu Kristo umuntu wamutwereka ni intumwa z'abanye nawe zigashobora kumumenya. Bango guhita usubiza ngo nguyu Yezu Kristo ndeba urabona ko ndi ishusho ye, urabona ko ndi ikirahuri ushobora kundebera mukamubona. Umenya bisaba kubanza gutekereza. Na Filipo rero arabanza agatekereza akajya gushaka mugenzi wasangiye ururimi ati ngwino ujye kumfasha gusobanurira Abagiriki Yezu uwariwe kujya bashobora kumubona. Igikimishije no bagitangaje wagira ngo bano bagira ikintu babonye Yezu. Ahubwo Filipo na mugenzi we Andrea bamaze kugera imbere ya Yezu wagira ngo nibo yagombaga gutangira gusobanurira uwariwe. Ahira arababwira ati rero uwo ngubwo igihe kirageze cyo kugira mu mwana w'umuntu akuzwe. Niba n'abanyamahanga batangiye kuza kundeba bagatangira kuza bakaba banditse isezerano rya cyo bagasangira gushaka isezerano rishya kuvuga ko igihe kigeze. Igeze rero Yezu atangira rero kubacira uyu mugani wa nyuma, niyo disikuru ya nyuma ya Yezu mu Ivanjili ya Yohani, kuko amaze kuvuga amagambo akurikira Yezu yahisabura noneho bajya kumushaka kugira ngo bamushyire ku musaraba. Ndababwira ukuri koko imbuto y'ingano yitaguye mu gitaka ngo ihugute ikomeza kuba yonyine, naho yihuguse yera imbuto nyinshi. Icyerekana ko amagingo ya Yezu ageze nuko hari ikigomba guhinduka ku buryo budasubirwaho mu buzima bwe. Agomba kuba nk'imbuto nyine itewe mu butaka, ngo agomba gupfa kugira ngo ashobore kwera imbuto nyinshi, agomba gupfa kugira ngo ubutumwa bwe bushobore kwamamara, agomba gupfa kugira ngo ashobore kurushaho kumenyekana, kuko mu gupfa kwe harimo kuzuka. Aremera rero gutanga ubuzima bwe, aremera gutanga ubuzima bwe. Aya ni amagambo akomeye cyane nako dusanga no muri ubuzima bwa kino gihe cya none. Abahanuzi benshi, intumwa z'Imana nyinshi Imana igitumaho, iyo zikivuga zihagaze ubutumwa bwabo twumva ari ikintu cyoroshye, ariko iyo bamaze kudukurwamo nibwo tubona ko ari ikintu gikomeye cyane, nabwo ubutumwa bwabo burushaho kwamamara. Aha mbese nibuka nyakwigendera Kizito Mihigo yakunda kuvuga ngo ubutumwa buruta kure intumwa. Le message est plus important que le messager. Yo intumwa ikiri aho ngaho ivuga wena nta n'ubwo ushobora kumva imbaraga z'ubwo butumwa, ariko imaze kuhava nibwo ujya kubona ukuntu ubutumwa burushaho gukwira ndetse noneho bukarushaho kugira ingufu, kubera ko butakiyobowe noho n'umubiri n'amaraso bipfa, ahubwo waba uyobowe na Roho Mutagatifu bwe akagenda bukwiza mu mitima y'abagomba gutumaho nyine. Yezu ari kutubwira ati amagingo yanjye ndayazi. Umuntu avuga ati iyo saha twese turayizi, ntabwo tuzi igihe izatugeraho njyewe nawe, ariko tuzi ko wabishaka utabishaka iyo saha nawe ugomba kuyinyuramo. Igihe kizagera ubwo nawe ubwawe ugomba kwinjira muri ubwo buzima. Byaba ari amahirwe kubaho nyine nka Yezu utegereje ko iyo saha igera, noneho nawe ukabaho uvuga uti ngiye gukora ubutumwa ngomba gukora, amagingo yanjye nagera bunza ngomba kwigendera kuko nzangiye kweherezwa mu kirere. Turazikana nka Petero Mutagatifu nako nka Paulo Mutagatifu mwarandikiye Timoteo ya kabiri ahavuga ati unarwanya urugamba nyabwuzu, igihe kirageze ngo nigendere njye guhabwa ikamba ry'ikuzo namaraniye. Yariho ategereje ko ayo magingo ye agera. Hari umubyeyi urwaye kanseri ubu ngubu rwose ugiye gupfa, ubu ntagishobora kuvuga kubera aho nyine ageze, ariko ubwo yakibwa twashoboye kuvuga ngo mwese umeze ute, arambwira ati ikinshimishije ni kimwe, nahoraga ntegereje kuzajya guhobera nyagasani Yezu none ubu ngiye kwigendera. Azese madame Arde urumva rwose ati ubuzima bwanjye bwose nicyo nabayeho ntegereje. Itekereza rero ikigora cyane ni ugushobora kwinjiza mu buzima bwacu ayo magingo, kwinjiza mu buzima bwacu iyo saha, kwinjiza mu buzima bwacu icyo gihe cyo kuvuga ngo igihe cyageze
kubyo nshobora kwigendera kandi nkaba nta kintu ariko na Yezu iyo saha yamuteye ubwoba jyewe nawe n'undi wese iyo saha idutera ubwoba kidutera ubwoba nuko gutandukana nabo dukunda gutandukana n'isi gutandukana n'ibyo twamaze kugeraho n'ibiki akenshi biratuzitira twabyuka ko na Yezu ubwe araho yageze nyina arasenga avuga ati dawe rwose isaha ifite kuranye ko hano aratubwira ati nicyo cyanzanye abwira se sarambwira ati inazanwe no kugira ngo isaha yuzuke nazo no kugira ngo ncungure abantu uko nubwo ubutumwa bwanjye bwo muri isi ngo kanya ari kubivuga rero ngo Imana itanga icyemezo ko uwo nguwo nyine waje ari we nyagasani abarango ntibabyumva kandi koko iyo umutagatifu iyo intumwa z'Imana ziturimo ziri kutubwira ibintu cyangwa hakaba n'iminyetso bigaragaza ko Imana ishyigikiye icyo gikorwa barimo bakora akenshi ntabwo tubyumva dukunda kubyumva ngo burya koko disi ngo hari intumwa y'Imana burya koko disi ibyo yavugaga byari ariko se n'ibyari bibanyuma Yezu ari kutubwira urumva we yaraza amagingo ye Yezu ari kutubwira nawe ari kumbwira njyewe nawe wowe amagingo yawe uyategereje uti kwitegura ko nawe ubwawe ushobora kuba nka ya mbuto ku gihe uzavuye muri ubu bugingo ari bwo utumwa bwawe buzarushaho kumenyekana ese utumwa bwawe ni ubuye uzambwiye ni ubuye muri isi Yezu aratubwira ati kugira ngo amagingo kandi atubere meza nuko dushobora kwemera guhara ubugingo bwacu guhara ubugingo bwacu dukunda rero kugira abana ngo bitewe n'ubwoba cyane guhara ubuzima bwacu ariko iyo ushubije amaso inyuma usanga abantu benshi bahara ubuzima bwabo nako muri ubuzima bwo muri isi ni kenshi duhara ubuzima bwacu kugira ngo dushobore kubutangira abandi dushobore gukiza abandi ibaze nawe mubyeyi iyo umuntu ari umusore cyangwa ari umukobwa ufite umwanya wawe ufite ukuntu widagadura ufite ukuntu wigenga wisanzuye hagira wenda utuntu witangiramo kugira ngo ushobore guhara ubuzima bwawe ariko akenshi kiba kikwishishikaza kenshi ahari n'ubwayo bwite ariko iyo wiyemeje gushaka hari igice cy'ubuzima bwawe wemeje guhara kugira ngo ushobore kwakira igice cya mugenzi mu buzima bwawe birushaho gukomera rero cyangwa birushaho nuko byinjira biri mu rukundo yezu nawe bikoraga mu rukundo bishaho gukomera iyo umuryango ushoboye kuvuka mw'abana y'abana amaze kuvuka mu muryango ntibujya kubona ukabona bwa buzima bwawe bwite ubutangiye urwo rubyaro hari abantu rwose bya kubona ukabona nta gishobora kujya mu kabari nta gishobora kugira ikintu na kimwe ashobora kwigurira iyo byose arabyigomwa kugira ngo abana be bashobore kubaho neza yatanze ubuzima bwe kubera urukundo kugira ngo azabubone muri ba bana bini baramuka bakuze ariko se umuntu yareba abantu bihaye Imana abantu bakora amasaha n'amasaha batagamije no guhembwa cyangwa ukabona rwose mu buzima bwitangira aritangira abarwayi aritangira ivuriro aritangira abana mu mashuri kandi akabikora ubona ari umutima uri kubimukoresha atabikoreshwa wenda n'agahazo cyangwa izindi mbaraga ahubwo avuga ati ubuzima bwanjye narabutanze kugira ngo abandi bashobore kubuka uburonko hari abantu benshi batanga ubuzima bwabo kugira ngo abandi babubone hari abantu biyemeza gupfa kubera kuvuga ukuri kugira ngo abandi bashobore kubaho abo bose baba babukirwa n'urukundo batanga ubuzima bwabo kugira ngo bashobore kuburonka noneho kandi waburonkerehe baburongere muri Kristo ubwe nyine kuri iki cyumweru rero Yezu ari kutubwira ko amagingo ye isaha ye igihe cye akinjiramo azi neza ahagana n'abari kukubaza igihe cyawe wose uri kukinjiramo uza ahugana cyangwa unabitekerezaho hari aho bitera ubwoba cyane cyane muri kino gihe mu bihugu byateye imbere naho kugira ngo yemere gushaka Imana kugeza ku ndunduro yamara kumva ko igihe cyegereje agahitamo gutumiza muganga ati ngwino ndebe ukuntu wandangiriza iki kibazo bakaza navuga nti bakabafasha kwiyahura
uko no gutinya ya saha ya nyuma bikakubera ibintu bikomeye cyane. Hari abandi birinda kubitekerezaho, natekereza ko nzapfa, nubwo abona umuntu apfuye hirya no hino hafi bakabutoya, reka nibereho nisanzuye, ibyo gupfa ntabwo nshaka kubitekerezaho. Hari abandi nabo rero bavuga ati nibabaroye. Isomo rya kabiri ratubwira ko Nyagasani Yezu Kristo isaha yayitegereje mu gusenga no mu mibabaro myinshi no mu gutakamba. Tuzi ko byamugendekeye ubwo yari mu murima wa Getsemani nyine, ariko arangiza avuze ati ugushaka kwawe nibukorwe, wabishaka utabishaka iyo saha ntabwo ugomba kuyisimbuka, igomba kubaho. Ikinyenzi rero ntabwo ari uburyo saha uzayigeraho, nako ntabwo ari uko saha wayikwepa, mvuga ngo isaha nzayigeraho meze nk'inzaba niteguye. Turagenda tugana ku munsi mukuru wa Bikira Mariya ashyikirizwa inkuru nziza, kugira ngo Bikira Mariya agomba kudufasha kugana muri ayo magingo yacu, kwakira icyo gihe cyacu kigeze. Iyo tuvuga ndakuramutsa Mariya turavuga ngo urajye udusabira twe abanyabyaha ubu n'igihe tuzapfira. Iriya saha ngo ni isaha iteye ubwoba, isaha yo gutandukana k'umubiri wacu na roho. Niyo saha na Sekibi akunda kudutegeramo, akunda gutera nk'abantu mbere yo gutangira iyo saha y'icyo gihe, kugira ngo bashobore guhakana cyangwa bashidikanye ko Imana itariho, cyangwa ko Imana itabumva, cyangwa se ko Imana itazabakira. Yoro tuvuga ndakuramutsa Mariya dusaba uwo mubyeyi ngo azatube hafi, uko ikana mugare ari hafi y'umwana we kugira ngo atangire ibitangaza, no ku musaraba akaba hafi y'umwana we kugira ngo iyo saha ayakire rwose adashidikanya. Dusabe natwe kugira ngo iyo saha nigera uwo mubyeyi tuzabone ko aturi hafi, kandi nyine ko adusabira kugira ngo dushobore kugana mu bundi buzima, ariko tuvuganemo twishimye. Aha rero nyine dusabira abantu benshi biheba, biheba babona wowe n'iki gihegereje ukabona umutima nyine wavuyemo. Dusabira abantu badafite ukwemera, kuko ngiye nibaza uburyo umuntu ashobora kuba muri iyi si adafite ukwemera, n'ahantu wenda ashobora gukura imbaraga. Nuko udafite ukwemera abona byose bihita bwose, uwo muntu wo abaho gute imbaraga zikurahe kugira ngo ashobore gukomeza muri ubu buzima bwo muri iyi si. Dusabira abakristo bose bagiye kwinjira muri iki cyumweru gitagatifu, navuga mu cyumweru guhera ku cyumweru gitaha, mu cyumweru dutangiye tugiye kugumya gutekereza ku buryo natwe tugomba gushakisha Yezu. Ndashaka, turashaka kubona Yezu, n'ibisengesho byacu. Kuba twarabatijwe ntibihagije, kuba twarakomejwe ntibihagije, kuko ushobora kwitwa umukristo utarigeze uhura na Nyagasani Yezu, bigatuma n'imikorere yawe nyine, aho kugira ngo uyoborwe na Roho Mutagatifu, uyoborwa n'imbaraga za kamere yawe, kenshi bikarangira wumva wenda niyo Mana washakisha gutarayibonye. Nabangaba ari Abagereki nayo bibisengesho byawe, turashaka kubona Yezu, twereke Yezu. Twisungiye abatagatifu bashoboye kumubona, banyakubahwa, kwa kundi nyine Abagereki babwira Filipo, banyakubahwa, turashaka kubona Yezu. Mudufashe mu nzira mwaciyemo natwe dushobore kubona Yezu. Twisunge abacu tubona ko bari imbere mu kwemera, kandi ubona ko bafite aho bagana. Dufashe guhura na Yezu, turashaka kumenya Yezu, turashaka uburyo dushobora kumva Yezu ko turi kumwe. Ariko cyane cyane tunitegure gusubiza uwatubaza ngo nyereka Yezu, wowe mukristo nyereka Yezu, urumva wasubiza iki? Hasigaye dusabirane njyewe nawe, kugira ngo iriya saha nigera tuzabone imbaraga zo kuvuga nka Yezu ngo iyi saha niyo naziye ugushaka ko Imana ugombe gukorwa. Nabifuriza rero icyumweru cyiza, icyumweru cyo gushimira Imana muri Yezu Kristo yatweretse ko ubuzima bwacu bukiyo bugana, icyumweru cyo kwitegura kwinjira mu bari kwa Nyagasani, ariko ni icyumweru cyo gushimira ko Yezu Kristo atubwira ngo ubuzima bwacu nitubushyira mu biganza by'Imana niduhumure ntacyo tuzaba duhombye. Icyumweru cyiza mu nyigisho ya Nyagasani.